ariko hari ikindi gitekerezo ngira ngo mfashe gusesenguhe abashaka kuba ba sevarante se abantu bavuga batese niba ku murenge hemewe cumi na batanu kukimukiriza bitaba gutyo hakemerwa umubare runaka ariko na ubwo rero reka tuzongere dutumire tuzatumire nyakubahwa porofeseri minisitiri ya shyaka anastase twongere abantu tubiganireho ariko nkurikije ibisobanuro yagiye atanga yavuze ko mu rwanda hari insengero zibarirwa mu gihumbi mm -hmm. kugira ngo wizere ubugenzuzi buzakorerwa muri izo nsengero biragoye mu gihe ku mirenge hoseho n'ubundi hari urwego rw'ubuyobozi bigoye ko habaho abantu barenga mabwiriza nicyo mm -hmm. cyakora icyo cyo gusa icyo gitekerezo cyo kirahari gikomeza kuzamurwa ubu ngbu izi ngamba zatangajwe ku wa kabiri w'iki cyumweru nyuma y'iminsi cumi n'itanu hazatangazwa izindi ese wenda mu mukiliziya mu nsengero bazaba cyane cyane ko numva n'abo bantu bakorera mu nsengero ni iki ari abantu basenga navuga ntibasenge ariko banakora ibishoboka byose wenda tuzageze muri iyo minsi covidi twayitsinze